Nikaribu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza nyisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana wibuka gukanda aho handitse subscribe kindi uhe like iyi video kugira ngo ibashe kugera ku bandi benshi kuko nicyo YouTube ibikorera iyo wampaye like bituma basuggestinga video yanjye ku bandi bantu bashaka kuba bifuza kureba ibiganiro nk'ibingibi. Uyu munsi rero ngufitiye ibibazo 10 ukwiye kubaza umukobwa mushaka kuba muri gukundana nawe kugira ngo ubashe kuvumbura ibintu byinshi cyane kuri we. Ibibazo 10 ngiye kuguhereza nta kindi biragufashamo uretse kuba wasobanukirwa neza uyu mukobwa murimo murakundana ikindi ukamenya aho uhagaze muri urwo rukundo n'uwo mukobwa. So ibibazo rero biri très important cyane ubitega amatwi. Ikibazo hano cya 10 kiraza kugufasha cyane gusobanukirwa byimazeyo cyangwa se bya bindi biri deep cyane uyu mukobwa. Ikibazo cya mbere ahangaha wabaza uyu mukobwa wamubaza uti ni ikihe kintu ushobora kuba wifuza gukora buri munsi ariko iyo ugitekerejeho mu byukuri kikagutera ubwoba. Iki ni ikibazo cyiza wowe musore ugomba kubaza uyu mukobwa kuko intego yawe kugira ngo ubaze iki kibazo nuko ushaka kumenya côté faible y'umukobwa ihagaze gute ni ikihe kintu mu byukuri yifuza kuzageraho ariko kuri ubu ngubu kiba kimuteye ubwoba. Ikindi kintu cya kabiri ahangaha nuko ushaka kugira ngo boosting confidence ye mu byukuri kuko abakobwa benshi ni kenshi usanga biyumvamo ko bari incapable ko nta kintu na kimwe bashobora kugeraho. Ya mugiye rero ubanye n'umukobwa umeze ukunguka ukamubaza ikibazo nk'iki ngiki nibyo bintu bibiri uba ushaka kugira ngo umenye mu byukuri kandi bigufasha muri urwo rugendo rwawe rw'urukundo bikaza gufasha n'uyu mukobwa. Ikintu hano cya kabiri niki wamubaza uti ni ikihe kintu ushobora gukora muri uyu mubano mu byukuri cyatuma wumva unezerewe cyane. Iki ni ikibazo cyiza cyane mu kubaza umukobwa kuko urabona ibisubizo byinshi bitandukanye kuko araza kwifungura akubyire niki kimunezeza muri uwo mubano ndetse nikiye kintu mu byukuri kimubangamira. So ahangaha intego yabyo ni ukumenya uti niki ngomba guhindura nikiye kintu ngomba gukomeza kugira ngo uyu muntu mu byukuri ibintu byacu bigende neza. Intego ya kabiri ahangaha nuko uvumbura cyangwa se umenya ibanga ki ushobora gukoresha muri uwo mubano kuko azabikubwira ati hari byo nkorera mu byukuri nkumva biranejeje cyane. So urumva rero kumubaje ikibazo nk'iki ngiki ni byiza yuko ubasha gusobanukirwa niki nakoraho niki nahindura niki nakongeramo kugira ngo urukundo rwacu rukure umunsi ku wundi. Ikibazo cya gatatu wamubaza uti ese ninde muntu ushobora kuba yarakugiriye inama mu byukuri ukumva ikugiriye akamaro kugeza uyu munota, niki kintu ushobora kuba yarakubwiye mu byukuri ukumva yuko hari impinduka gishobora kuba koze mu buzima bwawe. Iki ni ikibazo cyiza cyane cyo gutuma umukobwa umusobanukirwa uti ese niki ashaka kuba yarabyiwe cyangwa se yarahawe mu byukuri agenderaho mu buzima bwe akumva yuko you know biringira kamaro cyane. You know ni heho hahandi burya ngo ugira amahirwe agira umuntu umubyira akenshi yugize nka chance ukabona uganiriye n'abantu bakuru cyangwa se uganiriye you know n'umuntu muri close cyane akaguha inama iyo nama ukumva yuko mu byukuri yaguhinduye ubuzima bwa bwose yaguhaye ikintu kiri très important cyane. So, icyo ni ikintu cyiza cyane iyo ukimubajije ukagisobanukirwa kugira ngo ubashe kumenya inzira agenderamo ni inzira icyo kintu ashobora kuba akigenderaho kuri uyu munsi mu byukuri kikaba kimufitiye akamaro. Rero niba waje mu buzima bwe ni byiza yuko usobanukirwa icyo kintu. Ikindi hano ubushaka kugira ngo umenye ni uburyo iyo akorewe ikintu mu byukuri uburyo kiba kiremereye se cyangwa kiba kimeze mu buzima bwe uburyo agishimira you know hari yusubiza amaso inyuma ukavuga uti wow iki kintu hari icyo cyankoreye cyane mu buzima bwanjye mu byukuri numva yuko
kukibona cyangwa se kuba ngifite ni ikintu kiri très important cyane so ni byiza yuko ubisobanukirwa hari umuntu wigeze kungirira neza ariko njya mushakisha naramubuze mu buzima ndibuka nari maje kurangiza ishuri mu wa gatandatu mpura nawe ndi gushakisha akazi you know ubuzima bw'ikigari ukuntu buri guca hirya no hino duhuye ndumva twarahuriye nko mu bukwe noneho arambaza ati niki ushaka kugira ngo uzagereho mu buzima niki wifuza gukora you know nyuma y'iri shuri ndamusobanurira nti ndacyashakisha akazi ndacyashakisha ubuzima ariko ku kintu numva nifuza mu byo kuri kano kanya nakora kandi kikangwa neza uko nakwiga ibintu bijyanye na computer nkamenya you know ikora gute wayibyaza umusaruro gute ya antego gutwi mu byo kuri arambira ati nzaguhamagara rimwe duhure so haca iminsi mikeya numva arampamagaye ampereza envelope mu byukuri sinzi niba uyu muntu yaba anyumva cyangwa se andeba byanshimisha mu byukuri aramutse ashatse contact zanjye tukaganira kuko biramfasha cyane kuko niho nicyo iki kibazo ndi kubabwira bishobora kuba biganishaho ni byiza ko usubiza amaso inyuma ugashimira ibintu bitoya bishobora kuba byarakubayeho ariko bishobora kuba byarahinduye ibintu byinshi cyane mu buzima bwawe ya so iyo ni story yanjye nawe ufite yawe ese hari ikintu ushobora kuba ufite ushimira cyane mu buzima umuntu ashobora kuba yaragukoreye cyangwa se warabyiwe cyakugiriye akamaro wabidusangiza nawe nkuko nanjye mbasangije ibyanjye aho hasi muri comment ya so ikintu hano cya kane ni iki ntago uri kubure ikintu ushobora kumubaza uza n'ibintu biri hirya no hino ibibazo biri deep ibibazo byoroheje kugira ngo ikiganiro kibashe kugumya kiryoshye utese nibihe biryo ushobora kuba wumva utamara ukwezi udashyize mu kanwa kawe abakobwa benshi ndumva bakugira ati ngiyewe mu byukuri ntago namara igihe ntariye ikiniki niki wowe mukobwa niba uri kureba iyi video nibihe biryo ushobora kuba utamara ukwezi mu byukuri utari aho hasi muri comment wabimbyira ya nkumva ni bintu nibihe biryo bishobora kuba bikunezeza nawe musore niba hari ibiryo wumva yuko wamara utamara nk'ukwezi utariye nabyo wabidusangiza aho ngaho kugira ngo tumenye uko ibintu bigenda bitandukana hirya no hino ikibazo cya gatanu ahangaha ni ikingiki wamubaza uti ese hagize umuntu uza akakubaza ati urukundo rwanyu ruhagaze gute wamusubiza iki iki ni ikibazo cyiza cyane ugomba kubaza umukunzi wawe kugira ngo umenye uburyo umubano wanyu uhagaze hagati yanyu mwembi you know burya iyo mumaje no kumarana igihe you know ubuzi buri kintu cyose ubuzaho bizambira ubuzaho ibintu byose babimeze neza you know azicara akubwira ati mu byukuri ngewe hagize umbaza ikibazo nk'iki ngiki doro ko navuga ukunuko you know akagusobanura buri kintu cyose uko yumva urukundo rwanyu rumeze neza rumeze nabi azabigusobanura byose kandi mu byukuri bigufashe gusobanukirwa kumenya uti nibihe ngomba guhindura ahangaha cyangwa se nibihe ngomba kongeramo imbaraga nyinshi kugira ngo uru rukundo rwacu rugumye rumere neza ikibazo cya gatandatu ahangaha wamubaza uti ese ni ikihe kintu mu byukuri ujye ubona njyewe nawe duhuje muri uyu mubano wacu guys iki ni ikintu cyiza cyane aho ugenda kuvumbura ibintu utaruzi byinshi cyane sibyo aha niho hahandi umukobwa atangira akakubwira ati mu byukuri njyewe mbona yuko ibi turabihuje ukunda ikingiki nange nkakunda ikingiki wange ikingiki nange nkange ikingiki you know ukamenya goals ze zihagaze gute ukareba niba zihuye nizawe ukareba niba dream ye afite kugira ngo azagereho ese ihujwe niyawe ukareba niba mu byukuri ibintu yishimira mu buzima ese nawe nibyo wishimira kuko nakubyiza ukuri ntago wabana n'umuntu mudahuje icyerekezo kimwe aho ni NON so mugiye rero ya ugiye mu byukuri ibintu mukurijeho icyo nikikwereka kandi kikugaragariza yuko impamvu muri kumwe nuko ibyo bintu bishobora kuba byaramashinze hamwe ya icyo ni ikindi kibazo rero ugomba kumubaza kugira ngo ibintu bigumye bimere neza muri uwo mubano wanyu
Ikindi kibazo hano cya karindwi nkuko nayivuze ugenda hirya no hino kugira ngo ikiganiro cyanyu kigende kimera neza wamubaza uti muri weekend ukunda gukora iki. So iki ni kibazo kiza nacyo gusobanukirwa ese iyo udafite ibintu byinshi urimo rakora you know mu gihe cya weekend ni ikihe kintu ushobora kuba ukora ukumva mu byo kurikira kunejeje. Ya icyo ni ikintu kiza cyane cyo kubasha kumenya nacyo iyo urimo uraganira n'umukobwa. Ibintu byose ndi kubabwira mu by'ukuri ni igihe umaje kumenyerana n'umuntu ni igihe mu by'ukuri mwicaye muri gutera agasego muri kuganira waba wifuza ibibazo bindi nk'ibi ngibi byatuma usobanukirwa umunsi ku wundi umukobwa mushobora kuba mukundana cyangwa se umukobwa mushobora kuba muzahura one day kaba wibaza uti nibihe bibazo namubaza. Mfite rero list y'ibindi bibazo byinshi cyane akenshi mu gihe ugitangirana kumenyana n'umukobwa cyangwa se mu gihe umujyanye kuri date. Hari ibibazo byinshi mfite mu by'ukuri mbabikiye. Waba ubikeneye aho hasi muri comment nyandikira uti yego duhereze ibindi bibazo kugira ngo mbashe kubibagezaho. Ikintu cya munane ni byiza yuko winjira cyane deep mu kiganiro kugira ngo ubashe gusobanukirwa uburyo uwo mukobwa atekereza. Wamubaza uti ese ubona yuko mu rukundo mu by'ukuri habaho gusa ibyiza cyangwa utekereza yuko ashobora kubaho n'ibintu bitagenda neza. Aha ni byiza yuko umukobwa murimo murakundana asobanukirwa yuko ibintu ntago bihora bimeze neza tujuru. Ni rimwe na rimwe uzasanga munezerewe, ni rimwe na rimwe uzasanga hajemo agatotsi. So ni byiza yuko nabyo mubiganiraho akamenya ati ya iyo ubana n'umuntu akenshi shi ibintu ntago bihora biri amata hari gihe bihinduka you know hakabaho yuko ubukungu bumanuka hakabaho yuko ubukungu buzamuka winyo wa mwanya muba mubonye kugira ngo muganire kugira ngo urebe uti ese ibintu nibihinduka mu byukuri uzaguma uri ruhande rwanje ese mu byukuri nidutongana bizaba ari umwanya wo gufata ibintu uti ndahukanye ese ni habi byiza gusa mu rukundo rwacu ese uzarambana nanjye you know ibintu nk'ibyo ngibyo iyo umubajije ibibazo niho agenda guhereza ibitekerezo bitandukanye bituma mu byukuri umenya uburyo ahagaze muri uwo mubano wanyu. Ikintu cya cyenda ahangaha nikiye wamubaza uti ese ni kihe kintu gishobora kuba kikubaho cyangwa se ubwirwa n'abantu mu by'ukuri ukumva kiguciye intege ukumva urababaye ukumva ntiwifuza yuko icyo kintu cyongerwa kuvugwa. Intego y'iki kibazo ni iyihe? Nuko ubanza kumenya uti niki kintu ngomba kuganiriza uyu muntu turi kumwe nawe, niki kintu ngomba kwirinda you know, niki kintu ngomba proteja kugira ntikimugereho kuko ashobora kuba yakimbyiyeho. So iki kibazo urumva yuko gifite imbaraga nyinshi cyane mu gutuma wirinda cyangwa se umurinda ikintu icyo ari cyo cyose uzi neza yuko kimubangamira. Uyu muntu ashobora kukubwira ati ngewe nanga umuntu mu by'ukuri umbwira yuko ndi fat cyangwa se mbyibushye you know. So mu biganiro byawe ejo cyangwa ejo bundi mushyize mu rugo cyangwa murabanye urabona ko habaye ikintu kiri kipinduka ukamubyira iryo jambo ni ikintu gishobora kuba cyamubangamira cyane kikamutera complex kigatuma mu by'ukuri you know urukundo rwanyu rusa nkaho rujemo agatotsi ariko utazi impamvu. Ushaka kuba wamubyira ijambo mu by'ukuri rimubangamiye cyangwa se undi muntu aza nawe akamubyira ijambo rimubangamiye iyo uzi neza ikintu akunda uragikomeza wamenya neza ikintu mu byukuri kimubangamira uragerageza ukakigendera kure. Icyo rero ni ikintu cyiza iyo yakiguhishuriye ubuzi neza uburyo uritwararika. Ikintu cya cumi ahangaha ndabizi ko mwakirindiriye muri benshi cyane wamubaza uti niki kintu nshobora kuba ngukorera mu byukuri ukumva uranyifuje umunsi kubundi. Iki ni ikibazo cyiza cyane iyo ufitanye umubano mwiza n'umuntu muri kumwe nawe azifungura you know akubyire n'akari murori sibyo azakubyira ahantu ushobora kuba wakora you know akumva amerewe neza azakubyira ikintu ushobora kuba you know wahindura kuri wowe mu by'ukuri yakubona akumva ati wow nta wundi muntu ushobora kuba nareba kuko iki kintu mu by'ukuri you know ugifitiyeho inararibonye. Ibi bishobora kuba ari nk'imyambaro wakwambara, ibishobora kuba uburyo wiyogoshesha, ibishobora kuba uburyo you know uvuga you know ibintu ushobora kuba wahindura mu buzima. Ibi ni ibintu ashobora kuba yaritegereje cyane
bishobora kuba bizamura ikintu cya attraction cyane iyo hajeho ikintu cyo kuba wumva wifuza mugenzi wawe ni ikintu ashobora kuba yakubonyeho mu byukuri gishobora kuba kimukurura umunsi kundi bishobora kuba uburyo musoma you know hari igihe mu bitangira ejo cyangwa ejo bundi bigahinduka iyo rero wamubajije ikibazo nk'iki ngiki ukamubwira uti voilà niki nshobora kuba naragukoreye cyangwa se ngukorera ukumvura nyifuje cyane azabikubwira ibyo byose bishobora kuba ari amagambo ushobora kuba umubwira bishobora kuba ari text ushobora kumwoherereza bishobora ikintu icyo ari cyo cyose kiganisha ahantu hashobora gutuma umutima ukorwaho icyo nicyo kintu ubushaka kugira ngo wumve wamubajije iki kibazo ibi bintu byose rero maje kukubwira mu byukuri ni bituma akwifuza umunsi ku ndi yabikubonyeho yakubyira iryo banga rero yabiguhishuriye yagumya ubikoreshe umunsi ku wundi kugira ngo you know urukundo rwanyu mu byukuri ruzamuke nkuko uburi kuzamuka ama escalier nibyo bintu 10 rero nizere yuko bibafashije cyane kuko burya yutabajije ntago umenya n'ikintu nakimwe so niba ukeneye izindi video nk'izi ngizi ntiwibagirwe kunsigira comment aho hasi kugira ngo mbashe kubibakorera vuba na bwangu naho utare rero imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.